Kaze rero mu kiganiro cyacu uko nari maze kubibabwira mutumirwa wacu amaze kuhagera baramutse Jamari. Amutse neza. Jonathan na waramutse. Amutse neza Latifa. Yego mbahaye ikaze mu kiganiro. Nkuko rero nari natangiye mbivuga dutangira ikiganiro, Jean-Marie aje kudusobanurira uburyo abantu bava mu masezerano y'igihe kitazwi bakaza mu masezerano y'igihe kizwi. Ubundi amasezerano y'igihe kizwi uyabwirwa n'iki, n'igihe kitazwi ukayabwirwa n'iki? Ariko ngira amasezerano y'akazi. I'm a citizen. Aho bitandukanira nuko biri mu ngingo ya 11 y'itegeko ry'umurimo. Itegeko tugenderaho uyu munsi wa none rya 2018 bivuga ko amasezerano ashobora kuba ari ay'igihe kitazwi cyangwa se akaba ay'igihe kizwi. Ay'igihe kitazwi ni ukuvuga ngo umuntu aguhaye amasezerano hanyuma ashyizemo ngo igihe amasezerano azamara ntikizwi, ni ukuvuga ngo wagwakoze kugeza mu zabukuru ukajya muri pension ugataha. Ndi nicyo bivuga. Birumvikana ko iyo uri muri ayo masezerano hashobora kuba amakosa ashobora gutuma bayasesa. Ubushije twabonye impamvu ituma basesa amasezerano, hari izizemewe n'amategeko bituma baguha imperekeza zimwe twabuze zivugwa mu ngingo ya 31 y'itegeko ry'umurimo, hakaba n'impamvu zijyana n'ibyaha wakoze bikomeye bahita bagusezera burundu cyangwa se amakosa asanzwe baguhana bakurikije ingingo ya 42 bagusezerera ugataha nta kintu baguhaye. Ariko ubundi nta kosa ukoze, nta mpinduka zibaye mu kazi zituma haba ikibazo cy'ubukungu, ikibazo cya restructuring cyo kuvugurira ikigo, ikibazo cy'impamvu zidasanzwe, ubundi wakagombye kuguma mu kazi. Binatanga garanti bituma n'umukozi agira icyizere avuga ati ahangaha nzahanamba nzahasazira. Niyo mpamvu ubona abantu bagira amasezerano n'igihe cya burundu akenshi bigumiramo ntategereza no gusaba akandi kazi. Aho igihe kizwi ni amasezerano uvuga uti tuzamarana, aya masezerano afite igihe cy'imyaka ibiri cyangwa se cy'umwaka umwe, bashyiramo umubare w'igihe swat amezi atanu, umwaka, imyaka ibiri, imyaka itanu se, ashobora kuvugururwa. Akenshi bashyiramo ngo kandi ashobora kuvugururwa. Ngicyo kintu cyo bita amasezerano n'igihe kitazwi n'amasezerano n'igihe kizwi nta bitandukanye. Kuva mu masezerano rero nk'uko wenda twabivuze, kuva mu masezerano y'igihe kizwi ukajya mu masezerano y'igihe kitazwi cyangwa se ukava mu masezerano y'igihe kirekire uza amasezerano y'igihe kigufiya, ibyo bikorwa gute? Ubundi busanzwe igikunze kubaho, ikidakunze kubaho ni ukuva mu masezerano y'igihe kizwi ujya mu gihe kitazwi, short term contract ujya muri long term contract. Amasezerano y'igihe kizwi ngo umukoresha wabwiye ngo noneho ngo tujyanye amasezerano y'igihe cya kirekire cyangwa se kitazwi cyarabakitaga icya burundu. Ntibikunze kubaho, ntibinoroshye ko umukoresha yatekereza gutyo. Inyungu yaba afite ntabwo zigaragara. Ariko ushobora kuba uri amasezerano y'igihe kizwi yamini kitazwi kirekire, umukoresha akakubwira ngo reka dukora tujye mu masezerano y'igihe kizwi. Inyungu aba afitemo ni ebyiri kenshi. Inyungu ya mbere ni uko aba areba agasanga mu kigo cye na harateganya ko mu gihe iki n'iki ubukungu bushobora kuzifata nabi, akavuga ati reka muhe ikizwi nikirangira, kuko itegeko rivuga ko igihe kizwi iyo kirangiye umukoresha yakwandikira akubwira ko nta kandi kazi gahari urataha kandi ntabwo imperekeza, nta mperekeza yabaguha. Noneho waba uje mu gihe kizwi, iyi ni inyungu ya mbere, avuga ati amaherezo ndabona abakozi nzabagabanya, agatangira kubareshya bazana mu gihe kizwi. Inyungu ya kabiri ni igihe hari abashaka kwirenza kwirukana. Uyu muntu nimuhagarika nshije akiri muri aya masezerano nzamutangaho byinshi kandi wenda reka tubyite imvugo itari nziza, yaransuzuguye bihagije ko hari abantu basuzugura
abakoresha babo kandi aragusuzugura ariko abuti ibintu byose rimo ari bikora ku murongo ari karasuzugura igipimo cy'agasuzugura ntukimbaze uko icyo bita gusuzugura ku bipima biragoye buri mu boss n'uvuga ataka ndakita gasuzugura ndakita gasuzugura wenda waje bamuciye nta musuza n'urugero hari abantu bagira ikibazo cya complex muri rusange ashobora no kugararuka buryo kubagwararuka ashobora gusanga aha ni igihe umukozi yitwa ndabwasanga muri groupe akunze kuvuga cyane ibibazo bitagenda atari kuri umuntu azagumura abakozi amaherezo reka yarana kandi uko birashoboka cyane ko bagumura niyo umukozi kuvuga ibintu bitagenda mu kazi ubibona abandi baracecetse bara no munama kumva zamuye ikibazo kirekire akagira n'ibintu birebire cyane akoze cyane agahora afata ijambo amujya abandi babaye nyanda rwemeye bakagihoreza uyu yarigize très important cyane très important jana ubona uzi arahamwe zero twaburinda jana tutaramubona Jewe nzu mama yangaje abakozi naguciye mu ijambo yakurebye gusa aragwararuka akakwirukana abakozi bo mu rugo ariko urumva rero ashobora no kuba bose n'ubundi akaba yamera gutyo akakubona wamubananye nk'imyaka itatu imyaka ine kumva araguhararutse araguhaze yajya nakubona ntishime hari n'igihe avuga ati uyu muntu umaze iminsi ahangaha ibi byose amaze kumenya ahantu bibikwa amaze kumenya yanahemugerana n'ikigo cyanjye ariko ari byo yishyizemo atari cyo nda muntu yari agambiriye akaba yashaka kumukura mu kazi mu nzira imwe cyangwa se mu yindi hari n'ikindi gishoboka wenda kiri muri positive side ashobora kuvuga ati ndabona kampani igenda itera imbere yatangiye nkoresha abakora nabo b'amashuri atanu shyiraho abiri ariko ubu ndabona amaherezo nzangaje abakozi noneho bafite skills tekinoloji imwe yatera imbere kandi nimbangaje bishobora kuzangura akaba atazi ko restructuring yemewe akavuga ati se ninayikora restructuring ni ukuvuga ngo kuvugurira inzego z'umurimo mu kazi kawe ati nimbikora amaherezo ni inyikora nzabasezerera iyo igendeye ku ngingo ya makumyabiri n'imwe igika cya nyuma abakozi iyo bagabanyije kubera impamvu izo ngizo zemewe n'ubundi bantu ibyo bita imperekeza kandi akaba adashaka kuyitanga we muri we ashobora kubashyira amasezerano y'igihe kigufi cyarangira ati mwigendere hanyuma bwacya akagira gute agashyiraho abandi mwibuke ko mu ngingo ya makumyabiri n'imwe y'itegeko ry'umurimo ivuga uburenganzira umukozi ufite bwo gusubira mu kazi iyo bamugabanyije kubera impamvu z'ubukungu bw'ikigo murabyibuka ataramara amezi atandatu ugashyiramo undi mukozi murabyibuka wemeye kurekarama kuko ni we wayagombye guheraho ibyo ariko bitandukanye no guhindura inzira akavuga ati umwanya wa dafu n'uwa kuba ntabure mu kizi hamwe mu gizi umwe ashobora kuguhagarika kubikombayininga ariko iyo aguhagaritse kubera impamvu z'uko ngo uyu mwanya yawukuyeho ejo agahita ashyiraho undi mukozi nanone mbere y'amezi atandatu wa mwanya kereka iyo abikoze neza mu buryo bugeze ariko icyo nshaka kuvuga ni uko uyu munsi hari inkubiri y'abakoresha benshi batandukanye barimo gushaka gushyira abakozi mu gihe cy'amasezerano azwi so icyo tubwira tugira inama abakozi ubundi amasezerano igihe amasezerano icyo avuga aravuga ngo ni ubwumvikane hagati y'umukozi n'umukoresha mu byo mwumvikanamo mushyiramo n'igihe amasezerano azamara ibyo mwumvikanye byose iyo bisheshe mu by'ukuri ntabwo ukumbwira ngo nibyo amasezerano igihe kizwi si impamvu yatuma usesereza amasezerano njyewe niba mbyanze nanze kujya mu gihe kizwi nkabona ko amaherezo umutego uri hariya ndavuga ngo njyewe ntabwo nayajyamo nimpagarike nitange icyo yaba yazana ati abasinye ntibasinye nongeye sinsinye amasezerano ubwo wayasomye ugasanga uranabizi banabibabwiye ejo njyewe sinye abadasinye bose bati nimuze twebwe ni umusezero twitahiye bakabasezerera icyo gihe rero habaho ikintu bita ngo usheshe amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko wushesheje amasezerano ibyo twumvikanye si ibyo wubahirije twumvikanye ko amasezerano ari igihe kitazwi ubwo yasheshe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ingingo ya 30 ubwo niyo iri buze gukemura ikibazo cyanyu ariyo bita indishyi indishyi iba hagati y'imyaka itatu y'amezi atatu n'amezi atandatu iyo tuvuze hagati y'amezi atatu n'amezi atandatu ni ukuvuga ngo ugiye kubiregera umucamanza afite uburenganzira bwa puresiya akavuga ati ''okay ndabona ukuye atatu ntawe uzamuvuguruza ukuye ane se ukuye atanu se ukuye atandatu se niyo ya nyuma'' so tukabwira abakozi uti rero aho kugira ngo mwange gusinya amasezerano y'igihe kizwi wenda kirengeje amezi atandatu n'urugero
njye nabagira inama kuko kandi ugukije hagataho izo ndishya ashobora kutaziguha izo akayasesa ntanaziguhe ukajya kurega kurega bihera ku mugezi w'umurimo bakajya kuwunga bikanga bakora PV yuko mutumvikanye bikazamuka bikajya mu nkiko ukishyura umwavoka benshi babazi kutabona yo kwishyura umwavoka turi muri rewe turabishyurira muri sendika yacu twishyura abacukuzi bagize ikibazo noneho akagutegera ko uzaba ukennye utazabona amase utazabona kwishyura umwavoka nuna mwishyura uzatagangara ukiko ntago ruzabyihutisha bizamara umwaka izindi bene zimanza ziri civile zimara igihe ntago ari nk'iziri penali bahita bafunga umuntu so umushamake akakubonera muri yo ndererwamo avuga ati genda niba uzandijya ushaka inspector yamutumaho bwa mbere akavuga ati nagize inama kwa guverineri cyangwa kwa meya kugira ngo asirageze umushamake ugasiragira ukazacika intege cyane cyane ko utazabona yo havoka wenda utayafite so iyo muri sendika rero sendika ishinzwe kubishyura ya mafaranga niyo mpamvu ubona mu bucukuzi ubu ngubu iki kintu kitakibaho cyo guhagarika umukozi ngo nuko uko wiboneye kuko turabishyura abavoka so reka noneho tuvuge ko atayaguhaye niyo mpamvu tuvuga tuti emeri yafate ayo mezi yakore ariko mwese uko mwakabaye mubwire umukoresha ko dukeneye ko mu masezerano mashyashya mutwandikira mushyiramo ingingo ivuga ngo uburambe yarasanganywe mu kazi buzahabwa agaciro igihe cyose amasezerano dufitanye igihe kizwi atongerewe mukamushyiraho kondisiyo nuko abashyizeho kondisiyo yo guhindura amasezerano namwe nimushyireho kondisiyo indi kondisiyo yo guhindura amasezerano ubundi abakozi bihagazeho mu kazi bafite intumwa z'abakozi icyo bakora babwira umukoresha ko umukoresha we ntago ashobora no kuba atanagambiriye atazi n'iby'imperekeza hari n'igihe aba atabizi hari n'igihe aba abizi ariko iyo abonye mucecetse abyungukiramo iyo rero kugira ngo atabyungukiramo ngo muti no turemera guhindura amasezerano ariko ayo masezerano ntituyahindura twese mwese ayo masezerano ntituyahindura turashyiramo close ivuga ngo ingingo ivuga ko uzaduha ubwo ni umwe w'abakozi mba mwarakoze inama mukicara mukaganira mukacyemeza noneho we akazagenda kukivuga ibikuru hari igihe ubundi intumwa y'abakozi ifite komite iyo ugiye kugenda neza ubwira komite yako mukeneye bose hari ibigo bitagira intumwa z'abakozi hari ibigo bitagira intumwa z'abakozi ugasanga bose ryatoresheje muramu we nawe aramutinya donko bose ntawe umwegera cyangwa yitoreye umuntu akunda aho ngaho iyo utoreye umuntu akunda mbese yabigizemo uruhare kandi ubundi bagomba gutora muri integrite kwihitiramo umukozi kandi udakoze influence uko byagenda kose ariko muri ibyo bintu iyo abakozi babonye bikomeye bashobora kumenyesha umugenzi w'umurimo bakamutumaho bati uzaze udufashe umukoresha ubundi umukoresha benshi kumva bigenza abwira HR agahamagara buri muntu sinya amasezerano aya ni igihe kizwi muzakora umwaka wose iyo icara ari umubingwa baba bahamagara mu ibanga ukagenda ugasinya buri muntu akajya asinya amasezerano y'ukwe ariko ubundi itegeko riravuga ngo mbere yo gusinya amasezerano mpa umwanya nyasome mpa umwanya ngende nsome iyo buriyo iyo draft nanjye mfite uburenganzira bugiye buhinduramo wenda wagabanyije washyizeho umushahara ntemera washyizemo amananiza washyizemo ko ibindi bintu bitari muri za rya teka rya minisitiri navuze ubushize ibigomba kujya mu masezerano y'akazi hari ibintu washyizemo bitajyana na yewe n'itegeko nshinga uko rihagaze akagisha inama ni uburenganzira bwe so rero hari igihe HR cyangwa DAFA bahamagaye ati nimuze musinye cyangwa se akabwira team imwe bakayikonvenka y'abantu bari kwibere niko nabyita ikaza gusinya mbere abandi batise ko nimudasinya barabirukana kuko utazi iki kiganiro utagikurikiye utamenye itegeko ry'umurimo utanamenye ko mu masezerano ufite uburenganzira gushyishamo ingingo nawe ukeneye uburenganzira bwawe nibwo abantu ubona bari mu bwoba ariko ubundi iyo mwabimenye mbere hari nk'abantu bareba bahamagaye bakora mu kigo kimwe nta wenda ntavugira kuri televiziyo ariko gifitanye isano n'ibintu by'ubwubatsi bahamagaye saa tatu z'ijoro ko mumpamagaye muri bande ati rwose utubabariye turaguhamagaye tuzi ko bwije ariko tubarira dusubize nabo bafite ikibazo kimeze nk'icyo ngicyo ndabona mwebwe mwishyira ubwo mutarasinya mwese mubwirane mugende mubwire umuyobozi wanyu ushinzwe abakozi muti mushyiramo ingingo yuko igihe hazaseserezwa hazahabwa agaciro uburambe twari dufite biravuga iki bivuga ko niba umpaye amasezerano y'umwaka nayo imaze imyaka itandatu wabona urugero
imyaka itandatu ubusanzwe dushesha amasezerano mu buryo bwemewe mu imperekeza muziki imperekeza zo ziri mu murimo mu ngingo ya 31 y'itegeko ry'umurimo imperekeza iyo iri hagati y'amezi 12 bakuza kurikiranya kugeza ku myaka 5 uhabwa imperekeza y'amezi 2 ukirenza umunsi umwe ku myaka 5 uba winjiye hagati y'imyaka 5 n'imyaka 10 uhabwa imperekeza y'amezi 3 nicyo bivuga rero nari maze imyaka 6 ubusubiye mu masezerano yigiye wenda tuvuge cy'amezi 8 cyangwa se umwaka ubundi busanzwe ayo masezerano ntaye ntashyizemo yangiye ngo umwaka nurangira uzandika uvuga uti nta kandi kazi gahari amasezerano twari dufite ararangiye kuko aya mbere yarasheshwe icyerekana ko amenye yasheshwe ariyo tugenderaho n'ayo mwaka bivuga ngo aya mbere yasheshwe tutitaye ku buryo yasheshwemo tutitaye ku byo twavuye ko ntawe byanditse cy'ingenzi ni uko wemeye ko dukorana amasezerano yandi mashyashya arangiye itegeko rinyemerera kuguhagarika singiye n'ikintu nguha mu gihe nshyizemo yangiye ngo ivuga ngo uzaha agaciro uburambe nari mfite mu kazi bityo nzahabwa imperekeza ijyanye n'uburambe nari mfite mu kazi ntushama cy'ubundi uhita ugira ute uhita umukoresha arayaguha ashobora kugatereka hagarara ugende sinshaka induru ariko iyo ngingo ndayemeye nzabahagarika neza mugende nsigaranye n'abakeya nzakomeza kumanagira bivuga ngo aguhagaritse n'ubundi washyizemo ya ngingo ubu uri hagati yo guhabwa y'amezi 2 na y'amezi 3 bitewe n'igihe umaze ku kazi urugero nimba umaze imyaka 8 muri kampani umaze kwinjira mu gihe cy'imyaka 5 n'imyaka 10 hagati y'itanu n'icumi hagati y'itanu n'icumi n'amezi 3 hagati y'icumi n'icumi n'itanu n'amezi 4 ubwo rero niyo yayasesa n'ubundi umaze ya myaka 6 cyangwa se 8 mu kazi atatarayaguha mu gihe mwashyizemo yangingo urambuye ku kazi wari ufite n'ubundi uzabwimukana igihe amasezerano mashyashya arangiye ubu hari n'ikindi kibazo twebwe muri mine turabikora muri mine rwose dufite ka nyinshi umukoresha turicarana tuti no turemera ko abakozi bacu bahindura amasezerano yego ariko shyiramo iyi ngingo tugayishyiramo ariko nanone hari igihe yaguha amasezerano y'imyaka 2 mwashyizemo iyo ngingo cyangwa y'umwaka ugasanga mwabikoze ufite imyaka 4 n'amezi 5 winjiye muri 5 wanayirenze kubera ko ingingo 3 rimwe ivuga ngo igihe cyose umaze gukazi utarahagaritse akazi kibarwa nka experience ubundi nicyo bivuga iyo amasezerano tuyahindura nari maze imyaka 4 mu kazi n'amezi 3 umpaye amasezerano y'umwaka ararangiye igihe cyose nari maze mu kazi nicyo bivuga iki gihe cyose ntabwo bivuga ngo igenza nari maze mu kazi cyagiye kuko n'ubungubu ndacyari mu kazi kawe iyo ugiye muri spekirasiyo uyibyinjiyemo usanga na wa mwaka rero tuwushyiramo tuti none uyu mwaka maze wamwinjije mu myaka 5 irenga bityo afite uburenganzira bw'ukundi kwezi kwa gatatu niko abantu bagenda badiringa n'umukoresha asinya ibya mbere ariko mwajya kubicoca murangije mutino ingingo ivuga ko umaze amezi imyaka ni utageze uhagarika akazi ngo ugende ugaruke iyo iki gihe cyose bakita experience yo mu kazi hano hari umuturage wanditse avuga ngo iriya ntumwe y'abakozi ishobora gutorwa bose atabizi abakozi bishyiriyeho umurongo bakavuga ati reka twitore intumwe izajya iduhuza na bose cyangwa bose agomba kuba abizi umukoresha agomba kuba azi ko hari buze kuba amatora kuko bijyana n'iteka rya minisitiri rishyiraho intumwa z'abakozi uburyo bamenyesha umugenzi w'umurimo aba ari ikintu gikomeye amatora intumwa z'abakozi ari ikintu gikomeye cyane batumiza bashyiraho akanama bagashyiraho ubundi bashyiraho n'akanama k'amatora bagashyiraho ingengabihe yo kwiyamamaza bigashyuha ufite ukurikije ukuntu bikorwa byagombye kuba bishyushye nk'uko natuza amatora yo mu nzego z'ibanze ameze ntiwaba ari umuntu ukomeye ujya kuvugira abakozi rero batanga n'igihe hari n'ibyumweru bishyirwaho kugira ngo ujye utanga uretse rimwe nzaza dusobanurire iryo teka ku buryo intumwa z'abakozi zitorwa ariko ni ikintu kiba gikomeye biri mu iteka rya minisitiri ryasohotse muri aya mateka twavuga yasohotse muri covid yenda kuba harimo n'iteka rya n'intumwa z'abakozi uko zijyaho kampani ko ikorwa amakandidatire igihe atangirwa kwerekana ababasha kuko ushobora kwiyamamaza ufite ubusembwa ikaga komisiyo bashyiraho ati no ufite ubusembwa wigeze kwibabara kubabarira cyangwa se ugira amagambo yo guteranya n'igihe amagambo yo guteranya hakaba n'igihe cy'icyo bita ngo igihe cy'ubujurire utanyuzwe n'impamvu bavanyemo kandidatire ukajurire hanyuma byarangiza abibajije abizi wa mugani ariko umukoresha wanabizi rwose anahagaze aho amatora akaba
ariko ntabyivangamo ngo njye ku abarimindorerezi twabyabaye niberagiye kandi bikorwa raporo ukajya ku mugenzi w'umurimo uwo muntu akemezwa akemezwa nta wundi muntu uvugira si umwe rega ni komite abahagarariye abahagarariye intumwa z'abakozi mu kigo bari komite y'abantu nzabisobanura neza bano bari nko muri batatu cyangwa bane ndaza kureba neza ariko kuko bari mu sekretari byanze bikunze arimo uko icyo bita kuganira n'umukoresha ntabwo agenda umwe burya mugenda iyo murenzi umwe biba byiza kuko ushobora gusanga yirakaje waba umwe akakwipanotiza akakumetiriza ariko iyo muri abantu batatu bane mwumvikane hari na tekinike de negosiyasiyon duhugura ab'abakozi umukoresha ujya kumuvugisha ute nusanga gute ubwo baratifa tuvuge wenda n'abari muri iyo komite rero Jonathan bose akunda ibintu bya Arsenal rero nitugere mu guti bose felicitation rwose mwari mutsinze ati fata ariko ngiye bujya nifanira Man U atari ku uyu munsi bose ngiye kujya nanjye fanda Arsenal nabonye byakomeye niko ndo mukamushyira muri mwungu cyose kuko ntabwo mugiye no mwiraka we aba yagiye muri position yo kumera nk'ubirakaje kuko azi ko muje kumusaba ikintu tekinike de negociation bisaba ngo nagera ahantu akirakaza ninde iri bumushobore akamugarura muri harya burya ratifa ashobora kubwira bose ashobora kumugarura muri mudu Jonathan ashobora gushyiramo agaparusi azi gutera igipolo cyatuma bose aseka ku buryo mu mukura ikintu ariko ibyo ni ibindi bintu n'indi tekinike zo kunegosiya ariko intumwa z'abakozi gushikwa zifite ubwo bubasha zinizerwa mu kigo ugomba kuba wizerwa udafite ubusembwa barasuhuza sinarinze kuri njyanama y'umurenge wa Muhima aravuga ati dusuhuze njyanama y'umurenge wa Muhima niko ari kuvuga ngaha ntabwo narimbize kuri njyanama y'umurenge wa Muhima rero namusuhuje rwose Latifa nta kindi se ibitekerezo ufiteho ibitekerezo byo biba bihari ariko hari n'ibyo ngiye nanjye ubwanjye mba nibaza yavuze ati ibyo wibaza nibyo ubariza abaturage nyine ubwo nanjye hari ukuntu wa mugandi mbona bakibaza ko n'umutoza yitekereza yatubwiye kuva mu masezerano y'igihe kirekire ukajya mu masezerano y'ikigo kigufiya ukabwira bosi yuko ubunararibonye bwawe ushobora kubwimukana ariko hakabona igihe umukoresha avuga bati ibi bintu ukoze ntabwo bibyemewe cyangwa se ntabwo binyuze mu mategeko ni ryari noneho byiba biciye mu mucyo yuko amasezerano y'igihe kirekire nari ifite y'imyaka itanu itandatu cyangwa se igihe kitazwi agiye akagera ku mezi umunani cyangwa se amezi cumi n'abiri kandi ntibigire ingaruka kuri wa mukoresha kuko yabikoze mu nzira zemewe cyangwa se zinyuze mu mucyo ni ryari bikorwa afite byo birashoboka ko umukoresha ava n'amasezerano mu gihe cya burundu akayiza mu gihe kizwi ibyo nta n'ubihakana kandi biba byiza ubona n'igihe umukoresha biba byiza asobanurira abakozi murabona rero kenshi impamvu abareba bakavuga ati ntabwo ndimo ndunguka watangiye ibintu bicamo ariko ndabona bitagicamo ukabiganiriza abakozi uhamagaza intumwa z'abakozi ubundi ukazibwira icyemezo cya management tugiye guhindura amasezerano kugira ngo ubundi bigende neza pe byarangiza intumwa z'abakozi mukajyana gutumiza inama rusange y'abakozi bose ukabaganiriza wabwira uti dore ikigo mwabonye uko bimeze isoko ryaragabanyutse dore covid yarateye ukraine n'uburusiya n'ibindi mpamvu nyinshi zitandukanye ushobora gutuma ubona uko ibintu byagiye bizamba namwe mpamvu mubibona koko ati rero hari ibintu bibiri ushobora kuvuga ati ngiye kugabanya imishahara kimwe cya kabiri cyangwa se reka mugumane imishahara yanyu mbahe amasezerano y'igihe cy'umwaka nibona bidagicamo mwitahire ubundi bwo ni uburyo bwiza buganiza abakozi kuko ubabwije ukuri bambaye ubusa abakozi batari ko twebwe turabona bose atahomba baba babizi batise ko tubona atari ko ngenda bibona n'urugero ariko waciye muri izo nzira ukaza kubageza ku rwego uvuga uti ubundi bose agize amahirwe abakozi bakaba batarabukwa bakaba batarabutswe iki kintu bakaba batagitekereje agize amahirwe bose avuga ati bose turabona rwose ko twarahombye n'ibyo turabona nta kibazo ubu twongeye undi mwaka ukatugumishaho umushahara reka dutwariyo haravuga ati no ngende mugabanyemo kabiri ariko nkomeza amasezerano y'igihe cya burundu n'urugero haravuga ati ni mugabo ajyamo kabiri ntacyo bizamara bizanteranya n'umuryango reka tujye mu gihe wenda dukore cyane bizaza bakibagirwamo akantu gato gusa ko gushyiramo ngo uburambe twari dufite mu kazi buzaba agaciro kuko n'uwo munsi muramutse mubyanze mushobora kunegosiya muti bose reka twe kubishyira mu kintu cyitwa indishyi z'amezi atandatu twebwe reka tujye tukwemereye ko binyuze mu bintu by'imperekeza utwihera amezi abiri twitahire hari abashobora kuvuga gutyo uku kutanga amezi abiri uwo munsi turamutse tubyanze
ni nkuko nakabyemera nkamara undi mwaka hanyuma nkashyiramo ko numpagarika uburambe maze ukaze buzahabwa agaciro ikiza yo tubwira abakozi no emera mugume kuri wa mushahara mwongere mushyiremo muri iyo ngingo ko na nimutongera amasezerano uburambe ufite mu kazi uhabwa agaciro iyo katagiyemo aho kanumvuze abantu bakumve neza umukoresha reka nongere bisubire mu ijambo rimwe umukoresha ufite amasezerano y'igihe kirekire akaba ashaka gushyira abakozi mu gihe kizwi kirekire ni ukuvuga icya burundu ikizwi ni ikiri mu mubare w'imyaka muzamana amasezerano azamara cyangwa se amezi abakoresha abakozi mu by'ukuri kubera inyungu bafite zo kutirwa birwa mu manza no kwirukanka umukoresha yabifasheho umwanzuro gutyo mugasanga nta kindi kintu yasubira uretse gutanga ayo masezerano abakoresha abakozi tubabwira ko nibemera ayo masezerano bayafate kuko tutazi ikizakurikiyeho nyuma y'icyo gihe batubwiye cyaba kutwongeza amasezerano cyangwa se kutayongeza tubwira abakozi ngo nimusabe umukoresha ashyiremo ingingo ivuga ngo igihe cyose amasezerano yacu dufite azaba arangije igihe ntiduhabwe andi masezerano yongera igihe ukadusezera tugataha uburambe twari tumaze mu kazi uzahabwa agaciro bityo tubone imperekeza aho kajambo kakajyamo nako ngako hari igihe umukoresha iyo wambaje ingaruka ngo bitagira ingaruka ushobora kugira ibyago abakozi bakunga ubumwe iyo abakozi ubundi bakishyira hamwe hanyuma utashyiramo ingingo bakabyanga nibanga nk'ubu birukane ko ntwirukane abakozi bose turatangira ibinginga kandi bitangiye kujya muri position yo kwinginga abakozi cyane kwinginga umuntu nawe urabizi iyo umuntu mwinginga cyane wakosheje bwa mbere umukuru yabitinze nk'uko n'umukozi yinginga umukoresha wowe bari mu makosa yo kwinginga ariko urabizi yo winginga ariko ibyiza nuko umukoresha abikora neza mu buryo buri smart akoresha inama abakozi akabasobanurira iyo amaze kubasobanurira neza bakamubwira bati shyiramo iyo ngingo kugira ngo natwe twizere ko imyaka tumaze hano itazapfa ubusa kuko itegeko riduteganyiriza kuzaduherekeza dutashye ubundi urabyemera hanyuma byanarangira igihe cyagera ukavuga utoke byari abantu 20 reka nde muri bije reka biteganye hakiri kare zasezerera 10 cyangwa 5 ukina igihe wabona amafaranga ugasezerera abandi gutyo cyagiye warongeje y'amasezerano kuko itegeko rivuga ko amasezerano y'igihe kizwi yarangiye umukoresha nta gusezerera umunsi ugakomeza ugakora aha byibukiye araguhemba gatanu niyo mpamvu yaje avuga ati reka kuno kwezi ubwo birarangiye reka mbasezerere bagende hashira nk'amezi nk'abiri akabona udufaranga tureka nsezerere abandi ati niho mbyibukiye ko ntaba andi masezerano kuko itegeko rinyemera ngo aho mbyibukiye niko itegeko rivuga cyokora wenda utangiye bwa mbere ntaguha amasezerano abadatanga amasezerano twari babwiye ubushize iyo ubundi amezi atatu ashize rwose udatanze amasezerano uko itegeko rabivuga twebwe duhagurukira uramutse nsesheje amasezerano duhaguruka tuvuga ko twari twarafashe ko ari aya burundu kuko ntacyo watubwiye kandi itegeko ryagusabaga kuduha amasezerano mu gihe cy'amezi atatu ubwo rero wambwira ngo uratashye urangi bakanyaga igihe twabonye kirarangiye ko ntaho byanditse mu buryo bw'ubushize twabwiye abantu ko ikintu gifite akamaro mu kwandika amasezerano umukoresha biramurinda iyo umukozi ashatse kukwerekana ko umwari mfite nyaburundu umwereka ko wari ufite amasezerano igihe kizwi iyo wabyanditse iyo bitanditse avuga ati no twumvikanye igihe cya burundu kandi twumvikana amafaranga yanaya none yaranayambuye none abakozi bashobora kubikora usanga biguye umukoresha ese ku kijyanye n'amasezerano y'akazi hari igihe ushobora kuba ukora ahantu igihe uwakoze igihe kirekire ni urugero ariko utajya uhabwa amasezerano atari hejuru y'umwaka ni ukuvuga ngo ushobora kuba ukozana imyaka 2-3 turazi ko probation ari 6 ariko bakabaganyamo 3-3 probation ikarangira ugahabwa ikontara cyangwa se amasezerano y'akazi y'umwaka umwe ugashira ugafata uwundi ugashira ugafata uwundi ugashira ugafata uwundi ugashira imyaka ikaba ibaye 4 ariko uhabwa umwaka bigira izihe ngaruka ku mukozi cyangwa se umukoresha umukoresha aho na avantage ntacyo abihomberamo ariko umukozi ingaruka ku mukozi umukoresha aramutse avuze ati ngo aya masezerano y'umwaka yarangira akaguha andi y'umwaka
yarangira avuga ati ku mwaka wa kane akavuga ati nta kazi gahari akazi kadahari ubundi iyo batabishyize mu byo bita amategeko rusange y'ikigo itegeko rusange y'ikigo aguha uburenganzira ubushyiramo ibindi bintu mubona byagirira abakozi akamaro bitanditse mu itegeko mugashyiramo ngo umukozi mu munyengo w'ijana basobanura ukuntu amasezerano yihariye y'ikigo ajyaho inyungu y'ijana n'ingingo y'ijana n'imwe ariko umushyizemo muti umukozi uzajya amasezerano atongezwa tuzayatumuye imperekeza igihe cyose kuko deja umwaka n'ay'umwaka itegeko rivuga ko umuntu wese umaze umwaka mu kazi amezi 12 akurikiranye mu kazi kugeza ku myaka 5 ahabwa amezi 2 umuntu wese utazajya wongerezwa amasezerano zatumaha imperekeza ihwanye n'icyo amategeko ateganya ni uko babyandika ubwo icyo gihe imyaka 3 ishize aguye ati nta kandi kazi gahari baguha ya mazi ibiri yawe ukitahira ariko batarabishyizemo buravuga ati amasezerano twari dufite nyine ararangiye itahire nicyo kibi nizo ngaruka zo ku mukozi ubikora hanyuma mwagira uwo ujya kubiregera abantu bagashakishiriza muri ya ngingo ya 31 iyo bavuze ngo urengeje amezi 12 ukora mu kazi utarahagaze niko iyo ngingo ivuga umuntu ntabwo imperekeza ugasanga umuntu amaze imyaka 4 atarigeze ahagarara kuko abakoresha benshi bakunze kwibwira ko ninguha umwaka uku mwaka wa nyuma nzakwirukana singira icyo nguha ariko burya uzi kudoda neza ingingo zo kuburana no ingingo ya 31 iravuga ngo umuntu wese umaze amezi 12 mu kigo kimwe adahagaze iyo ahagaritswe mu kazi mu buryo bugize ahabwa imperekeza tugiye kuvugana hasi ya mezi 2 wewe umukoresha ati no ngiye bariga yarafite amasezerano y'umwaka ararangiye tuti no uyu muntu mu gihe cy'imyaka 4 yakoraga ahangaha turajyana yego mukajya aho ngaho nubwo mu itegeko uko riba ryubatse uhera ku buryo ryubakitse niko rivuga interpretation y'itegeko ikagusaba noneho kumenya ngo imyaka n'amazi ahangaha ntabwo yagendera ubusa ati no kandi yari afite amasezerano y'umwaka twari dufitanye ariko ntabwo uri umwaka wa mbere mukoranye ni umwaka wa kane ukabyerekana ngo adahagarara niko byatse ngo iyo amaze igihe cyiza 12 adahagarara mu kazi ubu n'umukoresha ashobora kuvuga ati no nimwe mutashye nzababwira amezi 3 nashira ubwo ukigira ubwo wahagaze mu kazi ugatangira bushyashya ariko iyo atavuze ngo mushesha amasezerano nako nta kandi kazi gahari itahire hashira amezi akakubwira ati ngo ino wongere ukore icyo gihe biragoye kugira ngo uzabone aho uhera ujya kuburana ibyo bintu ariko iminsi amezi 12 ageze ntise nguha andi masezerano y'ubukire bwawe mu gitondo y'undi mwaka nibwira ko ndimo ndaguhima kuko igihe nzagira harimo ibintu byinshi cyane buriya mu bintu by'amasezerano y'akazi bisaba ko ingingo zose ziruzuzanya iyo ugendeye ku ngingo imwe cyangwa ufite nka human resource umu HR benshi bakunze cyangwa abarigo advisor b'ibigo bakunze kureba ingingo imwe ati boss ingingo nta kibazo iratuma ingingo ivuga ko iyo amasezerano arangiye umukozi ataha ubwo akibagirwa ko iya 30 irimo ushobora kuyigenderaho ukibagirwa ko hari izindi ngingo zirimo umuntu agenda yungikanya ukareba ko uwo mukozi yazabona akantu igihe cyose bigiriye mu manza numva bya bintu bitoroshye bisaba kuba uzi amategeko cyane bisaba no kuba ntabwo ari itegeko rimwe rirengera umukozi cyangwa se umukoresha kuko arabivuze ni ukugenda usudira kuko ushobora kuvuga uti umuntu amaze imyaka 4 mu kazi ariko kuko yari kontara y'umwaka umwe wo kumva ko bya bindagombwa by'imyaka 4 cyangwa 6 utazabimuha oru hari indi ngingo ivuga ati amezi 12 adahagarara afite za kopi za kontara z'akazi muri ya myaka wagendaga urenuvera nawe yarabikaga kuko yarazisinyaga izo zikaba zagera gute zikaba zamufasha hari n'ikindi kintu dukora twebwe muri sendika bita ngo CBA ni collaboration bargaining agreement ni amasezerano mujyana n'umukoresha iyo mwaciye mu mishyikirano rusange mushyira hasi ku meza ibintu mugiye kuganiraho mukabishyira mu nyandiko y'inyandiko kuyita itegeko iyo itegeko ukurikije uko yubatse byarangiye rero yamara guhindura itegeko muramutse mushyirishijemo akantu kavuga ngo uzajya amara igiki n'iki akagenda azatumuha amafaranga mukabishyiramo umugenzi w'umurimo aba hari nk'uhagarariye leta natwe n'umukoresha nk'uhagarariye PSF n'abahagarariye abakozi mugasinya iyo nyandiko hakazwe n'umukoresha mushyashya ni urugero wenda ati ibintu ntabwo mbyemera gutyo ibintu se n'indi mwabyemeje byo kuvuga ngo umukozi yagiye ngo
yaramaze amezi ingahe kandi ari kontra za buri mwaka simbyemera ibi ntago mbyemera kuko muri ya masezerano mufitanye bisaba ko muri ya masezerano dufitanye bisaba ko babanza kujya kuyaganiraho no kuyasesa aho niho namwe mutangira kuba rigid nakubara ntago twemera gusesa izingingo abakozi baradutumye kandi twabyemeje mu nyungu z'abakozi mugatangira mukajya mu mpaka mukajya kuvugura ya masezerano ariko mutava kuri kaguru mwari mwarahagaze ubushize ya ndumva nabashimira eh turimo turagana no kumusozo mwibwe rero nkarewe mureberera ubuzima ndetse n'imikorere y'abakozi nubwo ari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ariko aya mategeko y'umurimo ngiranga areba abantu bose ubutumwa mwatanga ni ubuhe ku bakozi ndetse n'abakoresha ubutumwa twatanga ku bakoresha kuri iyi ngingo niba babona ko bikwiye ko bavana abakozi ubundi yakagombye kuba atanga amasezerano n'igihe kizwi ariko niba yanatanze igihe kitwaze akaba ari abakozi bafite kitazwi akaba ashaka kujya mu gihe cy'amasezerano azwi igihe kizwi nafate abakozi basobanuriye abashyiri muri mudu nziza hari n'igihe banegosiya rwose mugashyiramo ngo muri iyo close mushaka kubyumvikana n'abatero nimunagenda mwari mufite amezi abiri reka nzabahe kumwe n'indamuka ntabongeje ariko bikajya mu nyandiko byose ni uburyo ufata abakozi ushobora guca muri izo nzira ushobora kuba hari utundi tumushyiho twa avantage ku buryo nibagenda muzatandukana neza kuko iyo abakozi muvuganye neza n'akazi bagakora neza abakozi n'ibyo nabasaba nuko utemera guhukira amasezerano ngo baraguhamagaye mu biro bya HR cyangwa bya DAFU sinya amasezerano mugenda muteye umurongo ku buryo bahamagara umuntu umwe mu biro akageza batababwiye ugahita usinya amasezerano udasomye kubera ubwoba mu bashiri k'ubwoba nibabanza bavuge bati ni uburenganzira bwanjye bwo kuyasoma kandi munabivuganeho ni byiza ko ikintu kigiye guhinduka mu kigo ushinzwe abakozi abisobanura abakozi bose muri rusange tugiye guhindura amasezerano bakagira umwanya wo gutekereza no kugisha inama inama batanga ni ukuvuga ngo muduhe dushyiremo iyo ngingo mureke tubanze dusome ibyo mwahinduye hari n'igihe mu byerekeye umushahara bashyiramo ibizakatwa kandi biteganyijwe mu itegeko ibintu nk'ibyo ngibyo kuko wabisinye ukabyemera bikaba ikibazo hari n'igihe bavuguramo izindi iyo ugiye gusinya kandi cya kabiri kopi y'amasezerano abakozi mpanabwira bagomba kuyiguha ukayitahana mu rugo abakoresha benshi bakunze kuzibika mu kabati ugasinya bakabigumishaho kubera ubwo abantu bibaze ngo batangirukana kandi icyo tubwira abakozi ni uko ayo masezerano agomba kubikwa mu rugo ariko niba agiye kugushyira amasezerano igihe kizwi shyirishamo iyo ngingo ivuga ko igihe cyose bazayahagarikira utazakomeza mu kazi nako bazareba uburambe wari umaze mu kazi bakabiguhera imperekeza urakoze cyane bwana kweri Jonathan nawe reka ngushimire reka duherekeze bwana kweri kugira ngo dukomeze ikiganiro yego mu kanya turakomeza n'ikiganiro urakoze cyane